Ibihe byiza nshuti bakunzi ba TV10 twizere ko aho muri mukomeje kumererwa neza ndetse kandi mukomeje kunogerwa n'izindi gahunda TV10 yakomeje kubagezaho mbahaye ikaze muri umwanya twinjiyemo n'amakuru mu buryo burambuye agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira muri amakuru tujye kubabwira ko nyuma yuko inzu zegereye umugezi wa Sebe yazifunzwe abakoreraga n'abacumbitse mu isantere y'amahoko mu karere ka Rubavu barataka izamuka ry'ibiciro by'inzu zo gukoreramo ubucuruzi kimwe n'izo guturamo muri akarere aho nyuma y'umwaka ikigo gishinzwe imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka cyemereye abafite inzuri muri Gishwati ko bajye guhabwa ibyangombwa by'ubutaka kugira ngo bakureho amakimbirane ashingiye ku mbibi kugeza ubu baravuga ko ngo bitarakorwa naho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge hari abaturage bavuga ko bubakiwe ivomo barivomaho iminsi ibiri gusa none ngo ubu amezi ashize ari abiri barabuze amazi Hanze y'u Rwanda tugiye kubabwira ko itsinda ry'abasirikare bahiritse ubutegetsi muri Niger byatangaje ko bagiye kujyana mu nkiko Perezida Mohamed Bazoum kubera ibyaha akekwaho byo kugambanira igihugu. Ikaze muri aya makuru mu buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezweho nanjye Shemsa Uwimana mfatanyije n'itsinda rigari rigiye kumfasha kugira ngo aya makuru aze kubageraho atunganye mu izina ryabo bose munyemerere nongereye mbahe ikaze amakuru yacu tuyatangire tubabwira ko kuri uyu wa mbere Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashyize ibuye ry'ifatizo ahagiye kubakwa icyanya cy'ibikorwa remezo bya sport cyiswe Zalia Court Kigali bikomoka ku gace ka Zalia mu Nigeria akomoka umushoramari w'umunyakanada Masai Ujili umuyobozi w'umuryango wa Giant of Africa ndetse n'ikipe ya Toronto Raptors ikipe ya basket yo muri leta yo muri Canada icyanya cy'ibikorwa bya siporo kigiye kubakwa iremera mu mujyi wa Kigali ngo kinitezweho kuzahanga imirimo igera kuri 500 mu bijyanye n'ubukerarugendo ibikorwa remezo bizaba bigizwe n'ibibuga by'imikino ibyumba 80 bya hoteli ndetse na restaurant inzu z'imyitozo ngororamubiri ndetse n'ibindi duhindure ingingo twerekeze mu karere ka Ngoma muri aka karere ka Ngoma mu murenge wa Mugesera haravugwa inkuru y'umugore bikekwa ko yaba yarishwe n'umugabo we igice kimwe cy'umubiri wa nyakwigendera kikaboneka mu kiyaga cya Mugesera mu gihe ikindi gice cy'umubiri we kigishakishwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje iby'iyi nkuru kandi ngo iperereza ku rupfu rw'uyu mugore riracyakomeje nk'uko babitangarije Yusuf ubona bagenda Mu mpera z'icyumweru kirangiye nibwo nyakwigendera ikitegetse Angelique wari utuye mu mudugudu wa Nyamabuye akagari ka Nyamugari mu murenge wa Mugesera yaburirwaga irengero ni nyuma yuko kwa kabiri ubwo yavaga mu mubatizo w'umwana wa musaza we muri uyu murenge wa Mugesera baje kumuhamagara ku murongo wa telefone bakamubura ngo bahise bitabaza inzego zitandukanye yaba iz'umurenge wa Mugesera ndetse n'umurenge wazaza ku kiyaga cya Mugesera ari naho igice cy'umubiri we cyabonetse abaganiriye na Radio TV 10 baravuga ko intandaro y'ibi ngo ari amakimbirane y'ubushoreke bari basanzwe bafitanye ndetse ko mu kwezi kwa karindwi rwo basomye imyanzuro y'ukiko kugusaba kandi ko umugabo atarahari cyari gisigaye ngari uguteza kashe mu ruzi faida fayina wabaga ari kumwe na nyakwigendera mu rukiko nawe ashaka gatanya yabibwiye Radio TV 10 ni muri ubu buryo twese twari turi muri gatanya ubwo ku itariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu Angelique nibwo yaburanye noneho mu kuburana cyamaye ntabwo yigeze haboneka Angelique yaburanye wenyine amaze kubonana wenyine noneho Nuburaya n'ubushoreke kuko umugabo we yarafite undi mugore babana ariko uwo mugore akabatunga undi mugabo noneho barabafatana bamaze kubafatana bafungira ku murenge bamaze kubafungira ku murenge bigeza aho cyamayi bene wabo bamwiruka kuko ari abakire baramufunguza bamufunguje noneho Angelique nibwo yahise ajya mu rukiko mu kujya mu rukiko rero ubwo mu gihe cyo kuburana ntabwo umugabo yahageze noneho amaze kutahagera Angelique araburana burana mpari turi kumwe amaze kuburana mpari turi kumwe kuri 5 z'ukwezi kwa gatandatu noneho kuri 5 z'ukwa karindwi niho yasomewe yarategereje kuzajya guteza kashe mpuruza kugira ngo baze bamuheshe ibintu
twari turi kumwe kuko nange nahuriraga nawe mu rukiko nange ngiye kurigera gatanya. Bamwe mu baturanyi b'uyu muryango barabwira Radio TV 10 ibyaya makuru ndetse no kuvunya kwigendera ikitegetse yakicwa akajugunywa mu kiyaga cya Mugese kuri bo ngo ntibatekanye. Abantu bakora kuba atari kumuntu ashobora kuba atakiriho ye nabari umuntu nabi ndetse nabasaza ati umuntu ashobora kuba atakiriho uko muri byo joro twari kumwe abo basaza bari gukurikirana umuntu wabo birangira umuntu abuze ariko kwa gatandatu ejo nka saa hagati ya saa tatu cyangwa saa mbiri n'igice bamamagaye ngiye ku giti cyanjye bambwira ati se ku muntu bashobora kuba bamubonye mu kiyaga ngira ngo hari ashywa hagati yashywa na Mugese kariho abo muntu ashobora kuba abonetse. Abaturage benshi bari bamaze no kubimenya ku mababa bahamagaye ku matelefone twese turahurira nyine nk'inshuti nk'abaturanyi b'uyu muryango wa hano atireka koko tujye kureba ibyo bintu kari byo abambere babashije kujyayo ye naje kujyayo nyuma ariko nanjye sanga koko inkuru niko bimeze umuntu tubona aho yari ari mu mazi baramukanyaze no mufuka iki gipande cya ruguru ibindi bihimba situze babishyize ubwo kwa kane mu gitondo cya kare abayobozi bwarariye uwo mugabo buramutwara bamujya kumufunga ubwo ko yakagiye yagumyeyo ubwo ko bakamufunze mu gitondo kwa gatandatu mu gitondo kare twumva amakuru ko basanze umuntu mu kiyaga iruhande rw'amazi ahambiriye mu mufuka ubwo nibwo twahuriye tujyayo tugezeyo koko dusanga umuntu igice cyo hejuru uhereye ku mabere kinda n'umutwe nicyo gicuritse mu mufuka barahambiriye barikorera barajyana ikindi gice cyo hepfo twarakibuze kugeza n'ubu ngaya makuru dufite kugeza n'ubu nta uteka nta urya nta uryama kuko nta mutekano dufite kuba tumaze kumenya ko yakoze ibyo bintu nta mutekano dufite wo kuri we ariko kuba yarakoze ibyo bintu nta mutekano dufite ntiduteka ngo turye uko yishe wa wundi yamuvukije ubuzima nawe amenye yuko ari ukubabaza mugenzi we bakamwica urw'agashinyaguro ku buryo nawe nk'uko yishe mugenzi we ubusa ubuzima ibyo bamukoreye ni byiza. Kuri ubu ngo umugabo wa nyakwigendera witwa Rusanganwa Donatien uyoboye abandi ku rutonde rw'abakekwa kwica uyu mugore ndetse ku iperereza rigikomeje kandi ikindi gice cy'umubiri kigishakishwa. Dr Murangira Atsiri umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB yabibwiye Radio TV 10 ku murongo wa telefoni. Ariko harakekwa umugabo we akaba yanafashwe witwa Rusanganwa Donatien uzwi ku izina rya Cyamaya rero iperereza rirakomeje kugira ngo hamenyekane uburyo byakozwe n'abamufatije n'ibindi byose bijyanye n'iperereza gusa aba ni abantu bari bamaze igihe kirekire bafitanye amakimbirane ashingiye ku mitungo ndetse bari bari no mu nzira za divorce ubu rero akaba afungiye kuri sitasiyo ya RIB mu gihe iperereza rikomeje. Hari abaturage bagaragaza ko ngo habonetse igice cye cy'umubiri kimwe kigishakishwa ayo makuru iyo yaba ariyo yego biracyashakishwa ibyo bavuze ni ukurya bimeze ubutumwa genewe abaturage n'ubundi nubwo kwirinda amakimbirane ntabwo byari bikwiriye ko umuntu ashobora kugirana undi amakimbirane icyo yabashingiyeho cyose ku mutungo gusambanye gucana inyuma hagati y'abashakanye ntabwo byagombye kugeraho umwe yicuna. Bivuga ko nyakwigendera ikitegetse Angelique yari yarasize umugabo we akajya kwa bene wabo mu murenge wa Karembo ahunga intonganya ndetse n'ubu bushoreke kandi ko hari ategereje imyanzuro y'urukiko rubaha gatanya. Nyakwigendera uri mu kigero cy'imyaka 37 yari afitanye abana babiri b'abahungu n'umugabo we. Abaturage bakumvikana bavuga ko bakeneye kubona undi mubiri wa nyakwigendera kugira ngo awushyingure mu cyubahiro agombwa. Icyo kimwe ntitwamenya aho kiri kereka abo bagome bakoze ibyo ngibyo niba baziho bagishize bahatubwire bamushake twishyingurire umuntu wacu umuvandimwe wacu yagaburiraga abana bacu natwe ubwacu akatugabura cyangwa igihe twasabanye gutyo urumva ntibakiturangira bamwishe barahari uwa mbere duceka ni umugabo wiwe Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Ngoma. Arakoze tuve mu karere ka Ngoma twerekeze i Rubavu aho nyuma yuko inzu zegereye umugezi wa Sebeya zifunzwe abakoreraga n'abacumbitse mu isantere y'amahoko iri mu murenge wa Kanama mu gice kitafunzwe barataka izamuka rikabije ry'ibiciro by'inzu zo gukoreramo ubucuruzi kimwe n'izo guturamo byatumye abamikoro make babura icyerekezo kuko ibiciro byikubye bamwe bagasabwa no kwishyura inzu umwaka. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko bushobora kubyinjiramo kugira ngo hatagira abafatirana abaturage nk'uko babitangarije Emmanuel Ndahayo.
eshanu inzu batari bavuga yuko ziri busenywe none kugeza kuri iyi saha bagashize ku 1000 mu mirenge ya Nyundo kanama nogereru niho hari inzu zegereye umugezi wa Sebeya ubuyobozi bwategetse banyirazo kuzivamo vuba ndetse aho mu isantire y'amaboko mu mirenge ya kanama bo bahabwa kugeza saa sita z'ijoro uryo kuwa kane tariki ya 10/2023 bamwe bakavuga ko ubuyobozi bwafashe iki cyemezo bwagomba kubanza gutekereza aho bakwiye kwerekeza kubera izo mpinduka bamwe mu bakorera ubucuruzi muri iyi santere y'amahuku ariko mu gice kitimutse bavuga ko bari guhura n'ingaruka zikomeye z'ibiciro by'inzu birenze ubushobozi bwabo bene kudukodesha amazu bahise bazamura ibiciro nk'inzu nakodeshaga 50,000 banshyize ku 100,000 kandi nakumba gato cyane mu buryo bugaragara bushoboka ubwo rero byatugizeho ingaruka kuko uri gutinda kwemera igiciro bakubwiye undagahitaza agatanga miliyoni z'igihe kirekire kumva rero nyirinzu nawe agahita ajyaho amafaranga menshi ari ugasanga twebwe tuzi yo twerekera natwe turi gushakije yo twerekera kugira ngo dusigemo abantu bafite ubushobozi ibi kandi nako bimeze ku baturage basanzwe bacumbitse muri iyi santire kuko nabo batakizamuka ry'ibiciro by'inzu basanzwe bakodesha Habinshuti Daniel ni umugabo ufite umugore n'abana babiri usanzwe akodesha mu mudugudu wa Shushu akagari ka Mahoko mu murenge wa Kanama uyavuga ko ataza aho yerekeza umuryango we kuko yahawe iminsi 15 ngo abe yavuye mu nzu yari asanzwe akodesha nyuma y'uko nyine zazamuye ibiciro maze akabura ubushobozi bwo kwiyishyura nishyuraga 15,000 none haje undi muntu yishyuye 30,000 banguyemo ubu rero muri make ndiko nari ibintu bitoroshye kabisa ruko tuvuganira pe amaye private ntabwo ndabona ahantu ho kuba kabisa n'agahinda gusa muri make urebye umuntu ariko bari mu nzu akaza umukira akaza agatanga amafaranga akamukubaga gatatu agahita bamukuramo aba baturage bahuriza ku kuba iki kibazo kibakomereye cyane cyane abamikoro make dore ko bamwe bari gusabwa kwishyura inzu umwaka wose ubwo rero no kuvuga ngo twigwe bapangaye mu gusenya amahoko byatubaye ikibazo cyane cyane niba turasenga niba turagira gute mbese turi gushakira turi gushaka igisubizo mu masengesho kuko ubuyobozi bwo igisubizo buri kuduhereza nizangaruka n'ubundi zinanakomeza kutugeraho kuko ubuyobozi byanga byakunda byo ni imisoro ntiravaho imisoro iragumaho ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ubusaba abaturage kureka umuco wo gufatirana abari mu bibazo ariko bugashimangira ko bushobora gufata ingamba zirimo guhana bene aba bantu nk'uko umuyobozi w'akarere ka Rubavu w'umusigire bwana Nzabonimpa Deogratias abivuga ntekereza ko uyu ni umwanya wo gufashanya n'umwanya wo ahubwo kugabanya ibiciro kuruta ko wabyongera ibyo rero ntekereza ko ari umusanzu ukomeye abanyarwanda bakeneye ku bandi ndetse ni nacyo tubasaba nk'abayobozi babo bibaye na ngombwa rwose aho twamenya aho twagera byakabije twakwinjiramo kugira ngo bose tugerageze kugabanya ubukana bw'icyo kibazo kuko dutekereza ko kitari igihe cyacyo cyo guhenda abaturage bahuye n'ikibazo icyakora nubwo Radio TV 10 itabashije kumenya umubare w'imiryango yimutse muri iyi santire y'amahoko hamwe n'abacuruzi nabo bimutse aho bakoreraga gusa hari bamwe mu baturage bahise bashaka uburyo bwo kongera inzu z'ubucuruzi mu gice kindi kuko hamwe bigaragara ko imirimo y'ubwubatsi irimbanyije Emmanuel Ndahayo TV 10 mu karere ka Rubavu ikaze nanone mu makuru ya TV10 ni mu buryo burambuye nyuma y'umwaka wose ikigo gishinzwe imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka cyemereye abafite inzuri muri Gishwati ko bagiye guhabwa ibyangombwa by'ubutaka kugira ngo bakureho amakimbirane ashingiye ku mbibi kugeza ubu baravuga ko bitarakorwa icyakora ngo bamaze gutizwa ubwo butaka ariko ntibaramenya igihe ibyangombwa bizatangira gutangwa David Nzabonimpa mu nkuru irambuye mu kwezi kwa 2022 nibwo ikigo cy'igihugu gishinzwe imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka cyahuye n'aborozi bo mu karere ka Nyabihu bafite inka mu rwuri rwa Gishwati icyo gihe bari bagiye gukemura ibibazo bishingiye ku bwumvikane buke bukomoka ku mbibi zitavugwaho rumwe ziri muri izi nzuri bahawe mu isaranganya ryabaye mu mwaka w'2007 iki kigo kigaragaza ko umuntu ku giti cye yahabwaga hektari 5 naho ishyirahamwe rigahabwa hektari 10 ariko ngo hari ababirenzeho bafata n'ibishanga barabikamya ndetse ngo hari n'abigabije ubutaka bwa leta nk'ibisigara amashyamba n'ibindi mu turere tune dusangiye uru rwuri rwa Gishwati Rutsiro na Ngororero icyo gihe twari tumaze gukorera ubuso n'imbibi icyakora bari bemeje ko Nyabihu na Rubavu bagomba guhita bakurikiraho kugira ngo bahabwe ibyangombwa by'ubutaka byari byitezweho gushyira iherezo ku makimbirane yarashingiye ku buso bw'inzuri nubwo hashize umwaka uru rwego rwa leta ruvuga ko rutarabikemura icyakora ngo hari iby'ibanze bamaze gukora Madamu Nishimwe Marie Grace
ayobora ishami rishinzwe imicungire y'ubutaka muri icyo kigo birimo gukorwa guhera icyo gihe amateka ya y'inzuri za Gishwati yatangiye gihe cy'ambere yiyandikisha cy'ubutaka bari barahawe inzuri noneho nyuma yo kwandikisha ubutaka ubutaka bugenda bupimwa mu buryo butandukanye n'uko n'uburyo bari barabuhawe mbere ubwo rero ikintu twakoze nuko ngira gusubira mu gupima bwa butaka kugira ngo buri mworozi abone ubutaka bungana n'uko n'ubundi yari yarabubonye mbere bitandukanye n'uko bwari bwarandikishijwe icyo gikorwa rero cyo gusubira mu mbibi z'inzuri cyarakozwe cyararangiye ubu ngubu hagiye gukurikiraho none igikorwa cyo gukora ibyangombwa no kubasinyisha amasezerano y'uburyo bazajya bakoresha ubwo butaka. Okay. Bizarangira ryari? Kuko igikorwa cyo gupima cyarangiye kandi inama zitandukanye zikaba zaranzuye ko ibyangombwa bigiye gukorwa ubu ngubu n'ibyo bigiye gukorwa ntago navuga ngo birarangiye uyu munsi ariko nicyo gikorwa turimo gukora. Uburemere bw'ibibazo bishingiye ku butaka bunagaragara no muri raporo y'urwego rw'umuvunyi y'umwaka 2020-2021. Iyo raporo igaragaza ko mu bibazo bakiriye ibirebana n'ubutaka byihari 36 n'ibice 5% ndetse na raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta y'umwaka w'2019-2020 igaragaza ko hari ibyangombwa by'ubutaka bingana n'ibihumbi 34,948 byasubijweho byagombaga gukosorerwa kubera ko ngo byari bifite amakosa akomeye ashingiye ku mbibi ndetse ngo kugeza icyo gihe hari n'ibindi byangombwa by'ubutaka bisaga miliyoni 1,770,000 byari bikiri mu bubiko bw'icyo kigo bitarashyikirizwa ba nyirabyo. Icyakora ikigo gishinzwe ubutaka kigaragaza ko kugeza amagingo ya mu bibanza bisaga miliyoni 11,600,000 bigomba kwandikwa. Ibimaze kwandikwa bisaga miliyoni 9, ariko iki kigo kiremeza ko basigaye batanga icyangombwa gikozwe mu ikoranabuhanga. Ibyo ngo nibyo bishobora kugabanya amakimbirane ashingiye ku butaka. Dev Zaburima, TV 10. Arakoze naho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge hari abaturage bo mu kagari ka Gihinga bavuga ko bubakiwe ivomo barivomaho iminsi ibiri gusa none ubu ngo amezi ashize arabiri barabuze amazi bakaba basaba ko bakorerwa iryo vomo. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buvuga ko butari bukizi icyakora ngo bugiye kugikurikirana abaturage bahabwe amazi nk'uko babitangarije Prince Théogène Nzabihimana. Irivomo ryubakiwe abaturage mu rwego rwo kubarinda gukora urugendo rurerure bakoraga bajya gushaka amazi ryubatswe mu mudugudu wa Ryabitana mu kagari ka Gihinga mu murenge wa Gacurabwenge mu karere ka Kamonyi. Irivomo rikimara kubakwa ryatashwe ku mugaragaro ndetse abaturage icyo gihe bumvaga ko ikibazo cy'amazi bari bamaranye igihe gikemutse gusa ngo siko byagenze kuko rikimara gutahwa amazi yaje iminsi ibiri gusa aho abaturage bavuga ko ubu amezi ashize ari abiri babona ivomo ritagira amazi ngo tujye kuvoma amazi ngo ntayo hashize igihe kirekire rwose ntago iri barikora. Ikibazo cy'amazi ntago dukunda kuyabona kandi bayazanye batubwira ngo tuzaza tuyabona kabiri mu cyumweru byarangiye atagarutse twigeze kuvomayo nka kabiri hanyuma ntiyagaruka nta kintu batubwira arayaduhaye ariko twarabuze n'ubundi turacyavoma epfo ya kandi biratugoye kuhavoma. Aba baturage bakaba bakomeje gukora urugendo rurerure bajya gushaka amazi ibyo baheraho basaba ko bashyirirwa amazi muri rivomo bakavoma hafi nk'uko bari babyijejwe bari bubakira. Mwatwegereza amazi hafi natwe ntitugombe gukora ibirometero tujya kuyazana ipira ku gishanga niho tujya kuvoma. Icyifuzo ni uko mwababwira bakajya batuzanira amazi nk'ubu ngubu mu rugo bakurira amazi nzi ko natazasubira biragonga ariko njyayo. Kubwanje nyine kubwanje icyifuzo nuko mwatwegereza hafi tukavoma bugufi kubera ko kuvoma uhetse umwana birakugora cyane. Uyizwe kareka Kamonyi buvuga ko iki kibazo butari bukizi ariko ngo bugiye kugikurikirana nk'uko meya wa kareka Kamonyi Nahayo Silver abisobanura. Hari uburyo dukoresha bw'isaranganya ry'amazi akagenda agera hirya hatandukanye nigira ko yaba ari ikibazo ubundi kitagombye no kubaho kuko ubundi ivomo iyo hagize ikibazo tuba dufite n'urubuga duhuriraho barabigaragaza abaturage bakabivuga mu buyobozi bwabo umudugudu akabimenya agahita bitanga ku kagari bigaca ku rubuga ku buryo tuzatwenterive na kanya tugakemura ikibazo niba ari yacitse niba ari ikibazo dufite umukozi ushinzwe maintenance ku buryo hamwe n'abacunga uwo muyoboro barakorana bakagira ikibazo bakagikemura. Ubwo rero niba ari amazi ataza haba harimo ikibazo ngo batagaragaje wenda niko nabivuga ariko ubundi ntabwo amazi yamara igihe kingana gucukira kandi hari umunsi umwe ibiri kubera ko byo bitewe n'isaranganya byo ni ibisanzwe cyane cyane mu gihe cy'impeshyi
haba harimo ikibazo kidasanzwe cyagombye kuba cyatemwe mu dukuri ariko reka tubikurikize ikibazo cye. Uretse ivomo rivugwaho ikibazo cy'ibura ry'amazi muri aka karere ka Kamonyi, abaturage bafite amazi mu ngo nabo bagaragaza ko bajya bamara igihe kingana n'icyumweru batabona amazi. Ibyo basaba ko hashakwa igisubizo kirambye iki kibazo cy'ibura ry'amazi kigakemuka. Biteganyijwe ko muri gahunda y'igihugu y'imyaka 7 igamije kwihutisha iterambere NST1 mu mwaka utaha 2024, abaturage bose bazabagerwaho n'amazi meza. Ni ukuvuga ko byibuze buri muturage azajya abona amazi adakoze urugendo rwa metero 200 mu mujyi na metero 500 mu bice by'icyaro. Prince Théogène Nzabihimana, Radio TV 10 mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Arakoze. Naho ihuriro nyafurika rishinzwe iterambere mu buhinzi riravuga ko rigiye gushora asaga miliyoni 50 z'amadolari ya Amerika mu guhugura ba rwiyemezamirimo barenga miliyoni, ndetse hanahangwe imirimo irenga 100,000 izafasha urubyiruko mu kwiteza imbere binyuze mu buhinzi. Ni inkuru ya Iradukunda Jean Didier tujye gukurikira mu ijwi rya Denise Mbabazi Mpambara. Gushyigikira iterambere ry'inganda nto n'iziciriritse mu buhinzi, guhanga imirimo ku rubyiruko no koroshya uburyo bwo kubona imari n'amasoko hagamijwe gufasha iterambere ry'ubuhinzi mu Rwanda, nimwe mu byagarutsweho mu biganiro byahuje bamwe muri ministeri zitandukanye zirimo ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi, ministeri y'ubucuruzi n'inganda, ministeri y'urubyiruko, ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu, ndetse n'ihuriro nyafurika rishinzwe iterambere mu buhinzi AGRA. Jean Paul Ndagijimana, umuyobozi wa AGRA ishami ry'u Rwanda, avuga ko mu myaka 5 bifuza guhuriza hamwe abafite aho bahuriye n'ubuhinzi, cyane cyane urubyiruko mu nzego zose, ndetse n'abikorera, hagamijwe guteza imbere ubuhinzi no gushishikariza benshi kwinjira mu buhinzi bukozwe mu ikoranabuhanga. Mu myaka 5 urebye icyo dushaka gukora ni ugufatanya na Ministeri y'Ubuhinzi, tugafatanya na Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, tugafatanya na Ministeri y'Ubuzima, tugafatanya na Ministeri ya ICT, Ministeri ishinzwe ibidukikije, Ministeri y'Ubucuruzi, Ministeri y'Urubyiruko, kugira ngo abantu bose bafite uruhare mu buhinzi, cyane cyane urubyiruko rugifite imbaraga rubukunde rubukoremo. So niba dushaka gufasha Abanyarwanda, tukwiye kureba aho benshi bari, kandi urubyiruko rwinshi ntiruriyumva mu buhinzi nk'ahantu bashobora gukora akazi gakorera amafaranga. Niyo mpamvu twavuze ngo urubyiruko rwaba urwize, rwaba urutize, rwaba urubyiruko rwo mu mujyi, rwaba urubyiruko rwo mu cyaro, rwaba urubyiruko ruzima n'urufite ubumuga, tuzabitaho, tubafashe kumva, tubasansibirize kuza mu buhinzi, ariko n'abashatse kuzamo tubigishe. Tubigishe uko bakora, niba ari ubushaka gukorora, niba ari ushaka guhinga, uko bikorwa. Ndetse n'abandi bashaka kuvuga ati twebwe ntago tuzahinga, ariko tuzafasha abahinzi, tubaha serivisi, ari ugutwara ibikomoka ku buhinzi, ari ukubyongerera agaciro, ari ukubicuruza. Abo bose bari mu bantu tuzakorana nabo, kandi dufite umubare utari mutoya. Dushaka kurenza urubyiruko 100,000 nyuma y'imyaka 5 banejejwe no kuba ubuhinzi aribwo bahisemo nk'umwuga. Jean Paul kandi yakomeza avuga ko ku ikubitiro bagiye kwibanda kuri ba rwiyemezamirimo bagera kuri miliyoni 500,000, babashishikariza gukora ubuhinzi bujyanye n'igihe, gushishikariza abahinzi kwitabira gahunda zashyizweho na Leta mu bijyanye n'ubwishingizi mu buhinzi, hakazanahangwa kandi imirimo mishya ingana n'132,000 by'umwihariko ku rubyiruko. Miliyoni imwe n'igice ni Abanyarwanda tuzashishikariza guhinga mu buryo bujyanye n'ibihe. Murabona ibirere byarahindutse, murabona hari uburyo iyo udahinze ukoresheje ikoranabuhanga umusaruro utiyongera. Murabona nka Leta yashyize amafaranga menshi mu bwishingizi mu buhinzi, hari abatarabimenya, hari abatarabikoresha. Miliyoni imwe n'igice ni abantu twumva iyi porogaramu izageraho. Hanyuma 132,000 ni imirimo mishya izaza mu buhinzi ku rubyiruko. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr. Ildefonse Musafiri avuga ko ku bufatanye na AGRA bazanye uburyo buzafasha urubyiruko rw'abize ubuhinzi ndetse n'abatarabwize kugira ngo babe abahinzi b'umwuga. Twiteguye guhanga imirimo myinshi y'urubyiruko, babona barabariga babize ubuhinzi batarabyize, harabikora atari kinyamwuga bakabikora nabi, ariko ubu tuzanye hamwe na AGRA ubushobozi kugira ngo tubafashe babe abahinzi b'umwuga koko, bafite ubunararibonye, bafite ubushobozi noneho bahinge, kandi niho bafite imbaraga, bafite ubumenyi, bafite ubwenge, ndetse bakire, kuko turerekana ko no mu buhinzi ari ngubukire. So urubyiruko rero turari rufite ari ubwize n'utarize, ndetse dufite ihuriro ry'urubyiruko ryitwa RIAF, dufasha nka minisiteri ririmo urubyiruko rw'abantu barenga ibihumbi 10
ndetse dufite abandi bagenda baza buri mwaka bava muri Israel ko barangije kwatubajyana gukora training murabizi ko ubushize ari kahari abandi banyeshuri barangije 75 nabo bize iby'ubuhinzi bw'umwuga abo bose nabo tugomba kuzana hamwe tukabaha tukabafasha kubona igishoro tukabasha kubona ibindi byose bakeneye kugira ngo bajye mu buhinzi bw'umwuga kandi bakure babikunze babone amafaranga abasha kuzamura imibereho yabo ndetse n'igihugu muri rusange guhanga akazi kenshi gashoboka binyuze mu rubyiruko mu mwaka 2016-2017 iri huriro nyafurika rishinzwe iterambere mu buhinzi ryashoye angana na miliyoni 6 z'amadolari ya Amerika mu buhinzi hagati y'umwaka 2017-2023 yavuye kuri miliyoni 6 z'amadolari zigera kuri miliyoni 11 z'amadolari kuri ubu yatangije ku mugaragaro gahunda y'imyaka 5 iri imbere aho bagiye gushora amagera kuri miliyoni 50 z'amadolari ya Amerika gushyira mu bikorwa igenamigambi ry'ubuhinzi ry'imyaka 4 ndetse n'igenamigambi ry'imyaka 5 ndetse n'ibindi byerekezo by'igihugu ni bimwe mu bizibandwaho mu igenamigambi rya Agra 2023-2027 ryakozwe ku bufatanye na guverinoma ni inkuru ya Jean de Dieu Iradukunda mu ijwi rya Denise Mbabazi Impambara. Nyuma yo gutumikira abadutumye dukomereje mu makuru ari kuvugwa mu mikino muri studio nakiriye Kanyizo wiriwe neza meze neza yego mu mikino hari kuvuga iki de ku byaranze weekend tuvuyemo turi hari ikipe ya Lens Sport ikipe ya PFC bakinaga muri weekend ni umukino w'igikombe cyo tibindi hano mu Rwanda ni Super Coupe wabaye kuri stade Kigali Nyamirambo kuri yo gatandatu hanyuma ikipe ya Lens Sport itwara Super Coupe cyinzi ikipe ya PFC bitego bitatu ku busa ni umukino wabwo ngo wabaye macuri kuko ikipe ya Lens Sport yatsinze ikipe ya PFC irusha ibitego bitatu ibitego cy'ambere cyatsinzwe n'umusore Charles Bar ni umukino wa Lens Sport ukomoka mu gihugu cya Uganda hanyuma icyakabiri cyari gutsindwa n'umusore witwa Kalisa Rashid mu gitego cya gatatu cyatsinzwe na Ogera akaba ari umukinnyi nawe ukomoka mu gihugu cya Uganda ukinira ekipe ya Lyon Sport birumvikana ntago insinzi nk'iyo aheruka hagati y'amakipe yombi ikipe Lyon Sport na APE ubundi yabatsindanye mu myaka yavuba batsindanaga igitego kimwe ku busa cyangwa se bibiri kuri kimwe ariko insinzi nk'iremereye ntiyaherukaga ubwo byumvikane ko rero Lyon Sport itwaye igikombe cya Super Coupe yaherukaga muri 2017 n'ubundi itsinze ikipe ya PFC ibitego bibiri ku busa umukino wabaye iminsi ibiri kuko wari wabereye mu karere ka Rubavu ntiwarangira hanyuma bukeye bwaho aho bari bahagarariye ukomerezayo ndetse Lyon Sport itwaye icyo gikombe akaba rero ari ibyo twavuga kuri iyo Super Coupe hanyuma tunabwire ko amakipe yombi yasubukuye kuri imyitozo uyu munsi nyuma yuko umukino wabaye muri weekend birumvikana nka Lyon Sport yo iri kwitegura shampiyona izatangira muri iyi weekend bo bazakina ku gatanu ubwo ndavuga Lyon Sport izabakina n'ikipe ya Gasogi gusa Lyon Sport mu kwitegura match bazifite n'ikipe ya Gasogi ku gatanu bateguye umukino wa gishuti uzaba ku munsi w'ejo bazabakina n'ikipe yitwa El Merrekh ni ikipe mu gihugu cya Sudani iri mu Rwanda mu mikino ya gishuti igitandukanye ni umukino uzaba ku munsi w'ejo rero Lyon Sport yateguye kugira ngo n'ubundi irebe uburyo yazinjira muri shampiyona izatangira ku gatanu imeze neza hanyuma tuve kuri aya makuru ajyanye na Super Coupe ndetse na ekipe ya Lyon Sport tunyure gato ku musore Kylian Mbappe uyu musore ukomoka mu gihugu cy'Ufaransa akaba ari umusore warumaze iminsi avugisha amagambo menshi cyane cyane abakunzi b'umupira w'amaguru ku isi muri rusange uyu mugabo rero nyuma y'igihe kinini atari mu ikipe ya Paris Saint-Germain kuko byavugwa ko yivumbuye kuko ntabwo ngo yashaka kuyigumamo bamaze kumvikana rero yagarutse mu myitozo y'ino ekipe ndetse ku munsi w'ejo yakiriwe nk'umwami nyuma yuko uno musore no mu mukino wa weekend bakinaga ubwo ndavuga Paris Saint-Germain bakinaga n'ikipe ya ufungura shampiyona uno musore atagaragayemo rero ku munsi w'ejo yagarutse muri groupe ubu ndetse biranavuga ko ashobora kongera amasezerano azagera mu mwaka wa 2025 Kylian Mbappe ni umusore wifuzwa cyane n'ikipe ya Real Madrid akaba ari ikipe mu gihugu cya Espagne imwe mu zikomeye ku isi akaba rero yamaze kugaruka muri bagenzi be birumvikana ubu yamaze kugera muri groupe tujye kuri mugenzi we rero mugenzi we ni Neymar ni umunyabrezil nawe ukina birumvikana mu basatira hari imbere akaba akinaga mu kipe ya Paris Saint-Germain amakuru hari rero uyu Neymar agomba kuva muri Paris Saint-Germain akajya muri Arabia Saudite agasanga yo abandi ba star Neymar biri kuvuga ko ikipe ya El Hilal agomba kujya gukora test medical cyangwa se isuzuma ry'ubuzima muri ino ekipe muri kino cyumweru hanyuma akarekezamo kuri transfer izatwara miliyoni 86 z'amapound hanyuma igisa n'agashya nuko naramuka sinya muri ino ekipe ahita b'umukinnyi wa mbere uhembwa amafaranga menshi muri Arabia Saudite kuko ahita cyo Cristiano Ronaldo uri mu ikipe yitwa Al Nassr atubona kandi mu Benzema nawe uri mu ikipe ya Al Ittihad mu gihugu cya Arabia Saudite akazajya ahembwa miliyoni 2,600,000 by'amapawundi ku cyumweru akaba ariyo bamaze kumvikana n'ino kipe yo mu gihugu cya Arabia Saudite hanyuma tuvuye kuri Neymar reka tunyure gato ku muzamu w'umunya-Espagne twa Kepa Arrizabalaga uyu mugabo wafatiraga ikipe ya Chelsea na sezo ishize yabanzaga muri mwiza muri ino ikipe ya Chelsea yamaze kugenda nk'intizanyo mu ikipe ya Real Madrid intizanyo y'umwaka umwe
biturutse ku mvune ikomeye wa n'umuzamu wa mbere w'ikipe ya Real Madrid witwa Thibaut Courtois yagize izatuma amara hanze amezi atandatu. Real Madrid nta yandi mahitamo yari ifite, rero yazanye Kepa Arrizabalaga, bamwemeje uyu munsi nk'umukinnyi wabo mushya. Ubwo birumvikana ko agomba kujya muri ino ekipe akazatangira gukina ari we muzamu wa mbere wayo, kubera ko umuzamu wa kabiri ntabwo afitiwe icyizere muri ino ekipe ya Real Madrid, akaba ari umuzamu witwa Lunin ukomoka mu gihugu cya Ukraine. Hanyuma reka dusoreze rero ku gikombe cy'isi. Ni igikombe cy'isi cy'abagore gikomeje kwira mu gihugu cya Australia, aho igikombe cy'isi kigeze muri kimwe cya kabiri kirangiza. Ni imikino myinshi rero birumvikana agiye ikinwa, ariko bigeze ahakomeye. Ku munsi w'ejo nibwo kimwe cya kabiri kirangiza kizatangira, aho guhera ku isaha saa yine Espagne izaba ikina n'ikipe y'igihugu ya Suede. Ni umukino uzaba ku munsi w'ejo saa yine, hanyuma undi mukino ukaba uri ku munsi wa gatatu, Australia ikina n'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza. Ubwo ni kimwe cya kabiri kirangiza. Hanyuma Shemusa, nibyo twatuvuze muri siporo biri kugenda bivuga. Ubwo ibindi birambuye turabigarukaho, birumvikana mu kanya gato ya saa mbiri n'igice kuri TV10. Urakoze cyane Kanyizo. Urakoze cyane. Hagati aho abafana ba Pe Ntsinzwi bayakiriye, birumvikana n'agahinda. N'agahinda bazana kwikurikira mu kiganiro cyacu z'umusport mu kanya gatoya. N'agahinda ntabwo banezerewe kubera ko barabyakira. Barababaye cyane, ntabwo bumva ukuntu batsinzwe ibitego bitatu ku busa banyagiwe na mukeba Rayon Sport. Birumvikana. Urakoze cyane Kanyizo. Urakoze cyane nawe. Yego, dukomereze n'amakuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda. Itsinda ry'abasirikare bahiritse ubutegetsi mu gihugu cya Niger ryamaze gutangaza ko bagiye kujyana mu nkiko Perezida Mohamed Bazoum bahiritse kubera ibyaha bikomeye akekwaho byo kugambanira igihugu no guteza umutekano muke. Hamwe n'andi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, twakusanyirijwe na Denise Mbabazi Mpambara. Abasirikare bihaye ubutegetsi muri Niger batangaje ko bagiye kujyana mu nkiko Perezida Mohamed Bazoum bakuye ku butegetsi. Umuvugizi w'icyo gisirikare kivuga ko gifite ubutegetsi yavuze ko hakozwe iperereza ndetse ubu hakusanijwe ibimenyetso bitandukanye, byose ngo bigaragaza ko Perezida Bazoum yagambaniye igihugu ndetse ngo yabangamiye umutekano wacyo. Icyakora ngo yabifashijwemo n'abo bisi ibyitso bari imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Hagati aho ibyo bitangajwe nyuma y'uko bari bemeye ko bagiye gukoresha inzira ya diplomasi mu gukemura ikibazo kiraho muri Niger. Kugeza ubu ibyumweru bitatu birashize Perezida Bazoum afungiye iwe ndetse n'umuryango we. Umujyanama we aherutse kuvuga ko ibyo kurya byari bigiye kumushirana, ndetse mu mpera z'iki cyumweru gishize muganga we yaramusuye ashimangira ko abayeho nabi. Icyakora amagara yameze neza ndetse yamushyiriye imiti n'ibyo kurya. Hari abatuye aho muri Niger babwiye BBC ko bahangayitse ndetse batazi igikurikiraho nyuma y'uko umuryango wa ECOWAS utangaje ko hari ingabo ziteguye kandi ku isaha n'isaha za kwinjira muri Niger ngo basubizeho Perezida ku ngufu, dore ko igihe ntarengwa aba basirikare bahawe batacyubahirije. Urukiko muri Afurika y'Epfo rwakatiye ibihano 12 by'urupfu ku muntu umwe. Uwo mugabo yitwa Gerald Ackerman, yahamijwe ibyaha bikomeye birimo kwica no gusambanya abana. Urubanza rw'uyu mugabo rwatangiye kuvugwa cyane aho muri Afurika y'Epfo mu kwezi kwa kane uyu mwaka. Icyo gihe yarakurikiranyweho ibyaha birimo kwica, ubucuruzi bw'abantu, guhohotera abana cyane cyane abahungu ndetse n'ibindi. Ibyo byose kandi yarabihamijwe, ahamwa kandi n'icyaha cyo gusambanya abana, akagurisha ibice by'imibiri yabo akabica, ndetse ngo hari nabo yakinishaga amafilimi y'urukozasoni abandi akabahatira kuyareba. Ibyo byaha byose ngo yabikoreye aho muri Afurika y'Epfo mu mujyi wa Johannesburg. Mu ntangiriro z'urubanza rwe hari mu mwaka 2022, hari umucamanza baje gusanga yiyahuye, bigakekwa ko byari bifitanye ihuriro n'uwo waburanishwaga. Kuba yakatiwe icyo gifungo kiremereye ni inkuru yakiriwe neza na bamwe mu bakurikiranye urwo rubanza ndetse n'imiryango y'abakorewe icyaha. Twerekeje mu ihembe rya Afurika, inzego z'ubutegetsi muri Ethiopia zikomeje guta muri yombi amagana y'abaturage bari kurenga ku mabwiriza y'ibihe bidasanzwe byashyizweho. Mu ntangiriro z'uku kwezi nibwo muri iki gihugu Leta ya Ethiopia yatangaje ibihe bidasanzwe mu ntara ya Amhara ya kabiri ituwe cyane aho muri icyo gihugu. Ni nyuma y'imirwano yari imaze imyaka hafi ibiri yadutse hagati y'ingabo zo muri ako gace ndetse n'iza Leta. Icyakora Leta yaje kwisubiza imijyi imwe n'imwe icyo gisirikare cyari gisigaye kigenzura. Africa News ivuga ko abenshi bakomeje gutabwa muri yombi, abo kandi ngo biganjemo abatavuga rumwe na Leta ndetse n'abo miryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Kuri uyu wa mbere kandi byari biteganijwe ko hatorwa itegeko rishya riha uburenganzira inzego z'umutekano kuba zata muri yombi, gusaka bya hato na hato batarinze kubihererwa uburenganzira cyangwa inyandiko n'urukiko. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakavuga ko ibyo bigamije gusubiza inyuma ukwishyura ukizana kwabo. Aya makuru y'uhanze y'u Rwanda akaba ari nayo tugejeje ku musozo wayo twari twabateguriye. Gusa mbere y'uko mbasezeraho, munyemerere mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu yibanzeho. Muri aya makuru twabwiye ko nyuma y'uko inzu zegereye umugezi wa Sebeya zifunzwe, abakoreraga n'abacumbitse mu isantere y'Amahoko ni mu karere ka Rubavu barataka izamuka rikabije ry'ibiciro by'inzu zo gukoreramo ubucuruzi kimwe n'izo guturamo muri aka karere.
naho nyuma y'umwaka ikigo gishinzwe imicungire n'imikoreshereze y'ubutaka cyemereye abafite inzuri muri Gishwati ko bagiye guhabwa ibyangombwa by'ubutaka kugira ngo bakureho amakimbirane ashingiye ku mbibi kugeza ubu baravuga ko ngo bitarakorwa. Naho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge twabwiye ko hari abaturage bavuga ko bubakiwe ivomo barivomaho iminsi ibiri gusa none ubu ngo amezi ashize ari abiri barabuze amazi. Hanze y'u Rwanda tumaze kubabwira ko itsinda ry'abasirikare bahiritse ubutegetsi mu gihugu cya Niger ryatangaje ko bagiye kujyana mu nkiko Perezida Bazoum bahiritse kubera ibyaha akekwaho byo kugambanira igihugu. Mwizina ry'itsinda rigari ryamfashije gutegura no kubagezaho aya makuru, turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe. Muri aya makuru mwari kumwe nange Shemsa Uwimana, mbashimire cyane kuba mwabanye natwe, bifurize kandi gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zose TV10 ikomeje kubagezaho.